Ya, ni umugabo, umugore wawe ubwo abana na mushiki wawe. Kazi uhego muramukazi ubwo ngubwo, ariko mushiki wanjye twaba tubanye igihe kinini nyine, buriya tugira mukecuru gusa nawe aba mu cyaro. Rero umwana araza aba mu rugo nyine, wumva aramfasha kuko simba mpari, nagiye mu mirimo, aramfasha ibintu byo nk'ibisanzwe nyine. Ya, birumvikana. Ngeraho rero nyine nza no kubimubwira, namwe rero mfite chéri, mu minsi mike uzabona ndi kumwe n'umugore. Kandi yaranambwiye ati: "Ese mugore ko wa mbere nawe atakumye wamuretse?" Urabona n'iby'ubwana si ko utangiye kumbwira aya magambo. Ah, ndavuga ntabwo nagumaho gutyo, nza no kumuzana mu rugo, yewe barabona nanjye se mbona turishimanye, nta kibazo twese dufite. Mfata icyemezo, mudamu ndamubwira: "Ese ko turabona ubushobozi, ntabwo waza twaba tubana, wenda ibindi twazabikora nyuma ubukwe?" Aremera, ntiyatinze, yambaye iminsi 2 atereka mbitekerezeho nzagusubiza. Haraza ubirindira umuntu. Araza. Ubwo turabanye ibindi imyaka 2 n'ukwezi, ariko hashize iminsi nkabona mushiki wanjye ntabwo yishimye, nkabona ntabwo yishimye kandi agatinya kumbwira. Ese kutishimye? Ati: "Yo, nta kibazo mfite." Nyuma rero nza kujya gutya ndamwicaza. We na mushiki wawe? Yego. Ndamubwira: "Bimeze bite ko mbona utakishima, ni iki?" Arambwira ati: "Ndashaka gusanga mama aka kanya." Mfashe icyemezo cyo kujya mu cyaro. Habaye iki? Atuye ati: "Ndashaka umwana." Ndamuhendahenda ageze aho arambwira ati: "Chéri wawe amereye nabi." Tubamenye nabi. Ngo yasanze ngo turi abanyamwanda, ngo yasanze ngo arikurura ngo. Inde wikurura se? Uwo bwavuga mushiki wanjye nyine. Umwana yaraturitse ararira. Ni ukuvuga ngo mu byo akora ntabwo umwana ashyiramo agatege. Ntawe ushyiramo agatege, ariko nkabona ko atariyo mpamvu. Ariko ndakubwiza ukuri, ndabona binaniye kandi ntakubeshye. Papa Gasaro, kamubwiza ukuri ukuntu ntengewe, sinzi. Umwana ati: "Ngenda ataha, ndasanga mama, sinshoboye kuba mu rugo." Reka nkugire inama nzima. Muri iyi minsi uzaze nkwereka ahantu tugenda, tujye kumwahirira akantu, kandi hari ikizahinduka. Harahari? Harahari. Kagira inkuru rero. Harahari. Kutari warambwiye se? Nari nzi yuko tubanza gusenga tukareba igihinduka, ariko nimba nta kirahinduka tumenye ubwenge. Sha, nta kirahinduka, ibintu birankomereye, urugamba rw'urugo rurankomereye, mbese birangoye. Oya, ndahazi. Urahazi? Ndahazi, turajyayo muri iyi minsi. Harya mukecuru wawe azi ko washatse? Sha, ntabwo ndabimubwira, namubwira ko nyine mfite umushuti gusa biri aho, nkumva nyine ntabwo twakoze ubukwe. Umukecuru wajya kumubwira ibintu nk'ibyo utakoze ubukwe, nibura ngo umwambike ikamba wa mugani. Buriya reka mubwire, hari igihe dukora amakosa. Buriya kuzana umugore, Ukazana umugore ukamuzana kuri mushiki wawe. Yego bambi, naho ubundi se rwaba amahederi bigasuhuza umushyitsi. Naho neza. Neza. Ariko twahuye. Icara ahangaha. Nuko ntari muzi. Twahuye ngiye ku muhanda, ariko ntabwo nakumenya. Ngo nibyo nakubwiye. Wagize ngo ni agakumi. Uyu niwe mugore wanjye, igera hino ikirenge. Yewe, ni amahoro. Iyi niwe mugore wanjye. Nta, murakwiranye. Turakwiranye. Ni ukuri. Ntawahenze undi. Reka. Mumpaye izuba riva. Ariko urabona Ntabwo ko twahendanye. Oya rwose. Ah, nawe amakuru yawe narayumvise, nizere ko utisondetse. Oya, nta kibazo. Nta kibazo. Naho se njye na papa Gasaro bagira ngo turavukana. Neza neza. Buriya ngo iyo abantu bakomeje bakigororagorana, bakabirindurana bakabirindurana, ahari. Bakisigana, biragira rwose bikagira. Ebana, nta kibazo. Ngeze ku muhanda mpasanga inkuru ryaremye, ryaremye ku muhanda. Nawe ujya unzanira udushya. Ntabwo yigeze. Uyu rero yagiye ku muhanda, ntaraza ngo agende atazaniye akantu. Masanze umugabo ngo yaguriye umugore inzoga, umugore utari uwe, icyuma, arangije yisaka amafaranga arayabura. Icyuma? Eh. Icyuma banywa? Cya kindi Cya bita kindi kiwinga. Yego, kibingwa. Urumva, arangije rero abura amafaranga yo kucyishyura. Yamusohokanye. Bagwatira telefone, yamusohokanye, bagwatira telefone y'umugore. Barasebya. Bakiri kubidiriringamo, umugabo, umugore w'uwo mugabo nyirizina Araza. abateyemo, umugore arashoreye, arahetse, babwiriwe bagiye no kuburara. Ariko icyo ni ikibazo gikomeye. Mu kabari, gusaba iposho mu kabari, ngahibaza. Ni nka cyo. Tubyihorere, tubyihorere, tubyihorere. Ntakizi, aramuzi ara. Aha byarangiye bite se? Nyine nsanze induru yaremye, telefone bagwatiriye, umugore nawe ari kwisaza ati telefone wansohokanye, wanguriye, nanyweye, ishyura. Bagwatiriye telefone ye. Agomba Mu gihe icyo kwishyura. kibazo kitarakemuka hajemo ikiposho mu kabari. Ngaho ibaza umuntu w'umugabo Cyangwa ufite niwe. ubwenge, ufite abana bangana gutya, akajya mu kabari atatanze iposho mu rugo. Usanga yaragarutse. Azaba yagarutse akarutuzi utwo Mwana duca yanjye, se. mbega ibibazo! Buriya ni biriya bibazo biba mu ngo z'abantu buriya. Ni ibibazo. Imana izambabare Satani uba muri izo ngo ntazangerere mu rugo. Kwa izina rya Yesu. Uza muri uwo mugore ariko. Rwama iwanjye gutya kumana gutya. Nta kibazo. Ndabona mumeze neza rwose. Oya, nta kibazo. Hanyuma se mumeze mute? Natwe Urugo turi rushya. aho, urugo rushya ni byiza, nta kibazo. Tumeze neza. Mukumbwira uburyo bamufashe neza. Cyane. Nta kibazo Byashoboka. pe, tumeze neza. Tuzashaka akanya tuzane tubasure, Uzaza tugomba kumenyana. Oya, ariko ni nabyo, nibyo, nibyo. Urumva Ahubwo natwe acaho ndumva- ncaho kandi nje hano kubera kutamumenya. Ngomba gasoto n'abasore. Nzaza ryari? Uyu munsi si turi mu byo kuwa mbere? Uzandebe kuwa kane, nibwo nzaba mfite umwanya tujyeyo. Sha nzaza nimba hari igisubizo nabona cy'umugabo wanjye, nzaza, ahubwo nzaza Kirahari. nzindutse. Kirahari, uzizindure nka saa 10 tugende, kandi pe nyuma yabwo uzabona ko hari impinduka. Sha nzazinduka muvandi, kuko urugamba rw'urugo rurankomereye mu buryo bukomeye. Wowe ugomba kumenya ubwenge. Muri iyi minsi sibyo ko nzababwira, kuko hari utuntu tw'utubazo ndimo two ku kazi, nzababwira niyo tuba duhari twese. Oya, nta kibazo, nanjye ndahari. Ko abana bagiye ku ishuri se, nta mirimo myinshi iri hano. Ngirira, dore ngirira, ugenda urebe. Yewe. Ngirira, ndumva Aho byanze ubundi se? mu nda. Yewe, hano ni karibu, nta kibazo. Murakoze. Rwamahe wamubonye ariko. Yego, nanjye rwose. Oya, ni Rwamahe. Reka turahuye rwose, acaho ncaho. Ngaho igicuku. Tuba turi kumwe, umuhamagara turi kumwe. Mumbwire rero, mumbwire. Oya, nta kibazo rwose, turi inshuti cyane. Reka ni akazi, ntabwo ari ibintu byo kugira ngo abagore bamenye ibyo bakora. Ubwo si ngombwa buri rumva ko ntabwo kuriya nanze ko ahita avuga ngo tuzabasure nk'ejo cyangwa ejo bundi, kandi ndi muri ibyo bibazo. Reka ntabwo nibyo nakubwiraga rero, umwana amaze kubimbwira byose ndabyumva, ariko Ndi kukubwira. Ntabwo uri Rwamahe, gufata mushiki wawe ukamushyira ukamubanisha n'umugore wawe ntabwo aba ari byo. Mbese Kuko nabigira nte? uwo uzanye ni umuntu mukuru. None se Kandi ntacyo wasanze mutwaye? nawe ni umuntu mukuru. Ko ntacyo mutwaye? Ese wenda buriya akenshi ntabwo bakunze guhuza, buriya nanjye sinshobora Ariko se ni kuvuga ukubera ngo- iki? Wapi. None se reka nkubwire, njye rero nakubeshye, ubu ndimo ndabitekerezaho ko nagira ngo ugishe inama, nubwo numva namaze kuyigira, aho kugira ngo ndeke mushiki wanjye atahe kubera izo mpamvu, ntabwo byakunda, ntabwo bizakunda pe. None se ubwabo waba warigeze nibura ufata umugore na mushiki ukabaganiriza? Oya, umwe nagiye mubaza ku giti cye, kandi buri wese Umugore se akambwira ko wumva? Nyine umugore rero ambwira ngo nta kibazo, ariko ngo mushiki wawe ngo aramutetesheje. Ntambwe se ni umugore ufuhira kuri mushiki wanjye, nyine ndamuheka ngirane atoya turakabya, ati rwose, ati mwagiraga umwanda murikurura. Gusa umugore ugiye kunca ku muryango. Oya, kuguca ku muryango ibyo ntabwo byakunda, kuko umugore agomba kubaha ibyo asanze, ntabwo aje gusanza ibyo Mushiki yanjye asanze. ntabwo bizashoboka. Ahubwo igitekerezo nari ngize buriya Umugore uza akaguca mbese, ubwo urumva ahirukanye mushiki wanjye. Uramukunda? Ndamukunda pe. Uramukunda? Reka nkwereke. Ariko namukunda nane ntabwo yabura ku maraso ya data na mama. Ibyo byo birumvikana. Reka, reka. Ndanabyumva cyane, ariko ntabwo ushobora kugira abagore babiri. Uwo muti ukora gute? Oya, ariko wowe tuza, buretse nzakubwira. Ni umuti, ni akantu koroheje ufata ugashyira mu cyayi ukamuha, nta kibazo. Mu cyayi? Ha, sha umva, ndumva ari sawa. Nibyo pe, tugomba kubikora. Erega nubwo dusenga, natwe tugomba kujya tumenya ubwenge. Sha nzazinduka rero, reka dutahe, ubwo nzazinduka unjyana aho hantu. Sawa, reka tugende, ubwo nzakutegereza tujya tugenda. Sawa. Ibyo ni iby'abagabo kandi bigomba gukemuka, bikanakemukana neza, nta na kimwe uhutaje. Umva ikimbabaje. Nageze kumuzana gutyo twumvikanye nyine, umukecuru atabizi. Ubu narimo ntegura ngo ndi umugabo ugiye gukora ibintu, nzane umukecuru, nzane umuryango, none arampindutse. Ese wumva n'ubundi ubwo mwarasambanye, ese wumva waragize? Gusambana si byo, ni ugusambana. Ese wararongoye, wigeze ubibwira mukecuru? Si ibyo, we na mushiki wawe mubiziranyeho. Nawe ukuntu Wenda nanjye ko wabimbwiye, ariko ibyo ntabwo aricyo turimo kureba, turi kureba igisubizo. Igisubizo rero njye nta kindi. Reka mubwire rwa. Ntabwo yagira gute, ntabwo Ikindi wishaka yandanya na mushiki wanjye, si ukumurengera kundi pe. Ariko aramuhohotera se, aramuhora iki? Ngaho ngira inama, ubu mureke mushiki wanjye musubize mu cyaro. Namuzanye inaha kugira ngo amfashe, ariko ari muri stage, sibyo? Agiye kubona akazi ahantu, nibwo namuteretera, none musubize mu cyaro kubera Umugabo maze imyaka hafi 15 nshatse. Njye ndashaje uko mbona gutya, imyaka 15 mugiye gukuza. Ubu Gasaro ni umuntu mukuru wabonye, ni umuntu mukuru. Niyo mpamvu njye nakubwiraga ngo niba ari ibishoboka ufate uwo mukobwa wa mushiki wawe, ufate n'umugore wawe, Uzafate umwanya nk'uko wafashe umwanya ugenda wumva buri umwe buri umwe, siko? Ikindi, ntabwo ugomba kumva mushiki wawe kuruta uko umugore yakumva. Bose ugomba kubireshyeshya. Icya kabiri, iyo ushatse kubaka urihangana. Bose mbafata kimwe pe, ntawe ndutisha undi usibye Kandi ko ari umugore ikindi- wanjye gusa, ariko ntabwo Niba ushaka kubaka neza, ukaba uzi ko umugore wawe akubaha nk'uko bikwiye, agutekera, agusasira, akugaburira, agufurira, akaguterera ipasi. Ibyo arabikora. Ubwo simvuze n'ibyo mu buryo, ntabyo mvuze uko sinanabizi, ariko ubwo nabyo niba ari fresh. Nabyo ni ikibazo ubu ngubu. Urumva ubwo nabyo Ibyo ni ikibazo nyine. Ibyo ni ibibazo urimo kugenda biza. Mbizi. Fata umwanya uganirije mushiki wawe, umwereke ko yari umugore wawe, siko? Numara gufata uwo mwanzuro, wegere umugore, umwicaze, umubwire uti: "Please, gasopo, uriya ni umwana, agomba kukubaha nk'umugore wanjye, kandi nawe ukamwubaha nka mushiki wanjye." Cyane. Ukamubwira uti: "Ntazajya gukosereza, uzajya ubimbwira." Ariko nanone ntabwo ugomba kujya ku Oya, ntabwo njya ku ruhande rumwe, oya rwose. Kandi njye ndumva bitewe ubwo uri kumbwira uti ufite umugore mwiza umeze neza, Aha ntacyo atwaye pe. wubaha. Ntacyo atwaye. Ibyo bishobora kuba byarabaye bitewe Ariko yaje n'imiterere. yubaha, ariko kumva atangiye gusakuza n'induru. Ubundi tukivugana ndinjira mu rugo, Ese mwiriwe, uri mwiriwe, nkicara nkarya no kurya ngenda. Ntabwo wari yumva wari ufite ibyo bibazo. Umwana nkamuhamagara: "Nzanira amazi, nzanira icyayi, nzanira iki." Ese ubundi Akaza ukabona ababaye nyine. Ubundi akuzanira gute hari umugore? Ubwo se bwo ava ngo arikura we, bose rero bangana nk'iyi nzu. Eh? Bose uko bangana, ari uwo mwana, ari uwo mushiki wanjye, ari umugore wanjye, do ni iyi nzu. Ay, babaza. Wagira ngo se Mbese barakwicarira, urabica? Shaka bazanicara barica, umwe akavuga ngo yarikurura, kandi bose barikurura. Kandi bose barikurura. Ariko mu mabwiriza y'urugo, umugore agomba kubaha umugabo we, akamuzanira ibyo agomba kurya, kunywa. Ntacyo, wenda iyo nama umpaye, nari narabapicaza bombi ngo numve, ariko iyo uvuze ikintu kuri Ihangane, ubaje ku mugabo, dore iby'abagabo ni ibi. Umuryango Ngibi. wanjye mba numva Ujya ku muryango, wese umuryango ufite undi. Reka uriya arakubyarira ejo bundi, nakubyarira biriya ari umuryango, ni ukubaka. Se ntibyanze. Oya, ntabwo bigomba kwanga. Kandi nyine emera urwaje. None se ko Imana yatuzanye mu isi ngo tube abagabo, umugabo ni ubutwari, ni ubu. Uretse utangiye kujojoba wa. Iyo niyo se? Mama Gasa! Yagiye, reka ngende. Mama Gasa! Usanga ari n'ibyo. Yewe, nyamuneka, iyo ni imvura nawe ubundi arakubya, ntabwo ubyatera biba bitaraba. Mbona nabitunga atari. Oya, wanjye ibyo byihorere, tuzakubita. Mama Gasa! Reka ngende, imvura iraguye. We, reka abanza gusezereho nyabu. Nta Mutse dore aragiye. Reka ngende. Kuri telefone. Ndabona imvura igiye kugwa, itangiye kujojoba. Mama, muraherukana? Mama, muraherukana? Imvura rero ibaye Kuvugana nyinshi. nawe. Magasa, nishimiye kubamenya rero, reka ngende, nzagaruka. Yego rwanda, we nishimiye nanjye kubamenya, tuzaza tubasure. Rwose nzababwira. Nanjye kuvugana n'umukecuru mu cyaro yampamagaye. Muraho. Ntabwo. Nuko noneho ngo ndaguhamagara. Mu saa 11. Nka saa 11 n'ebyiri gutya. Itakunyagira. Muherekeze, muherekeze. Muherekeze. Amazi ugeze kure. Ndaje, ndaje. Nawe ubundi se ewe simbuka itakunyagira nyabo. Bariya se buriya agakungu kabo ndakazi, buriya arambeshye ngo araje ngo arahita agaruka, buriya aragaruka cyangwa aragaruka yayihaza. Ubu se nari ngiye kumubwira ko mama we tumaze kuvugana ibyo ambwiye. Umuntu nawe umuntu aragenda akajya amara ukwezi amezi angahe adahamagara na nyina.